Ntago bisanzwe bibaho, ni ukuri. Uyu nguyu yitwa Mico The Ben. Bimaze igihe kirekire, ni igihe kirekire mu Rwanda hose abantu barazengeye, barabibye, barabamazeho imitungo. Uyu nguyu mu by'ukuri yibye ihene, tumusanze hano. Reka tube ukuntu byatangiye. Mwaramutse mugabo we. Mwaramutse. Umeze ute? Ndaho. Ndabona ko utorohewe, wibye ihene, wibye imbata, n'ibi gusa. Ni igihene niba n'imbata, ariko sha birankomeranye ni ukuri. Birakomeranye kwa ibibazo. Nese dore turabona inzugi hano mwagiye muzica, mukazihanuraho, mugahambura, murabona ko inzu zigiye zirarangaye. Mumaze igihe kingana iki muri uyu mwuga? Umwuga wanjye nawuhereye muri 94. Ariko uyu munsi ho birankomeranye pe. Uyu munsi urakomeranye. Ndabibona wari wibye ihene, wari wibye imbata, nyiri ukwibwa. None se wafashwe ute? Urabyizaniye? Bigenze gute? Ubundi bagufashe bate? Ukuntu nafashe, nabijyanye, maze kubijyana, bibaye ngombwa ko mbitura hasi, byanga ihene yanga kumvaho n'imbata. Ihene n'imbata byakugumyeho. Mu by'ukuri nuko byatangiye, imbata ikugumyeho, ihene ikugumyeho, kandi mu by'ukuri wari usanzwe wiba kubera muri 94. None se wumvishe biremeye, wabirekuye biranga, byagenze gute mu by'ukuri? Tubwire. Ihene iraremereye, imbata iraremereye, ewana nagowe. Ugowe n'iki? Nagowe cyane, nagowe. Mico The Ben. Aro. Mico The Ben. Aro. Ugowe n'iki muri iyi minota? N'umutwaro wanze kumvaho. Ihene, imbata, byose biragukomeranye. Birankomeranye pe. Banyarwanda, abanyarwandakazi, muradukurikira kuri YouTube channel ya Bozize TV, Bozize wa Bozika. Ahangaha turi i Kigali, twari turi Nyaruguru, dufashe moto turirukanse, turaje twihuta, twumvishe inkuru idasanzwe. Umuntu yibye ihene imuheraho, imbata imuheraho. Muramwibonera, abanyarwanda, abanyarwandakazi mudukurikira hano ngaha. Afite imbata, afite inkoko, hari n'ibindi bintu ngo yagiye ata. Ibindi wataye ni ibiki? Ibindi bintu nataye, nataye amasafiriya, amasahane, ibiyiko. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ibyo ni akazi kabaye, imari yabaye ingaro. Uyu munsi imari yabaye ingaro. None se abanyarwanda, aho inama bagira urundi rubyiruko niyo? Urabona umuntu mutoya ushoboye gukora, kuba wakwiba imbata n'ihene ukabyiba rimwe, kabiri, gatatu bakagufata, ni ibintu ntabwo ari ibintu byiza. Inama bagira abandi bantu ni iyihe? Inama nabagira ni iyo kutiba, kuko urabona nanjye nibye ihene imperaho. Urumva kugira ngo imveho birankomeranye pe, sinzi ko iramvaho. Abantu bashungeye bazi ko bidashoboka, bari bazi ko bitabaho. Mu by'ukuri bashungeye ari benshi, baje hano mu by'ukuri gushungera, bari bazi ko bitabaho, bumiwe n'isi yose. Dore n'indi mbata yari yibye nayo, umwana, imbata nayo izo yari yibye. Imbata nayo nari nayibye, none bayitoraguye hano. Iyi mbata nayo bayibye, none bayitoraguye hano. Ubwo make wari wibye imbata ebyiri, wari wibye ihene, wari wibye amasafuriya, none deal ibaye failure, irafayirinze. Tubwira abanyarwanda bose badukurikiye babe bakora subscribe kugira ngo bajye izindi video. Ngo barakora iki? Barakora subscribe. Abanyarwanda, isi yose bari subscribe ukuntu umuntu yiba ihene. Mu by'ukuri umukecuru nyir'urugo yumiwe. Mukecuru, bakwibye bate? Mu by'ukuri bamwibye ihene. Mukecuru nyine we yumiwe, ntabwo yavuga ibintu byinshi, ariko ni ibibazo bikomeye. Abandi babyuka bajya mu kazi, uyu nguyu akabyuka ajya kwiba. Ihene yaguhezeho. Ihene yamezeho cyane. Niko Mico The Ben. Haro. Iyo hene ifite nk'ibiro bingahe? Uwumvishe uruhereko rwayifashe, ifite nk'ibiro bingahe? Iyi hene iri gupima ibiro 200. Ibiro 200. Ikibata? Ikibata sha ni ibiro 50. Mwa nagowe pe. Ugowe n'ikizi? Wowe n'imizigo. Ugowe n'imizigo. Yanze kumvaho. Wowe wibye ihene none iguhezeho. Mu by'ukuri ese mana yanjye, ubu se ba nyir'urugo hari ikintu yagufasha wenda kugira ngo ihene ibe yakuvaho? Nyir'urugo avuze ngo imveho yamvaho, ariko natabivuga izamperaho burundu. Nyir'urugo ntacyo tuzi guhera ubwo tugiye ibyiza ni uko wakwinginga nyir'urugo ihene ikakuvaho. Nyir'urugo nimwinyiga akabyanga, ubwo birakomeza. Ndetse Mico The Ben, njya numva mu mico ya kinyarwanda ngo kwiba ihene ngo kirazira, ngo ihene itera umwaku. Wowe bavuga iki? Nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Ubundi ihene ni akaboro, iyo umuntu agatwaye akagaheza aba atwaye iboro ishyitse. Iyo umuntu agatwaye agaheza aba atwaye iboro ishyitse. Iyo hene bari angahe? Iyi hene, kubera ko ari akaboro, bari barampa 5. 5 aho tubikorera. None ubwo ngubwo muri makeya imari baye ingaro. Imari baye ingaro. None mutura nyiri kwibwa nakusaba kuriha ibyibwe, urabyemera nk'umujura nyine wafashwe? Aramutse ansabye kwishyura ikamvaho, byaba ari akarusho. Ugeze no ihene ikakuvaho. Ihene yakugumyeho. Ihene yangumyeho sha. Baba we, buse none se. Ubwo turajya gushaka nyir'urugo nawe tumubaze atubwire ukuntu ihene yakuvaho. Byaba ari byiza. Mico The Ben. Aro. Abanyarwanda babwira bakore subscribe. Ni Bozize TV, umunyamakuru wikorera witwa Bozize TV kuri YouTube yacu ya chaîne ya YouTube. Mico The Ben, turagushimiye. Kuri inzu zirarangaye, bagiye biba bakica ikivero, ibivero. Abanyarwanda bakazi mudukurikiye, urabona ko ikivero bagiye biba bagasiga bagifunguye, inzu zirarangaye, wagira ngo bajya kuhiba basize n'uruhereko. Ihene zari eshanu, mu kiraro hasigayemo ihene imwe. Mu by'ukuri Banyarwanda, ubujura burakabije, ariko kuba igisambo cyafashwe ni byiza, ni iby'agaciro rwose. Iki gisambo gifashwe kiraza kongera kuriha, wenda umuturage yongere kugira icyo akora. Hari abaturage usanze hano hantu bibye, ahantu kwa nyiri kwibwa, aha Mico The Ben yibye, tuhasanze abandi baturage nabo. Reka batubwire ukuntu babyumva. Abaturage, mwiriwe neza. Ngo habayeho ubujura, ngo bibye ihene, ngo ibaheraho. Mu by'ukuri ngo byagenze biti? Turabona inzugi zishe. Nanjye n'umuvandimwe yaransuye, amenye hano ninjye bibye, banyiciye inzugi, ndabona ko byarangaye, ariko byaje ndamujyana muri pariki. Umenya muri pariki wowe? Ndamujyana ngeze ndababarira. Nyiri kwibwa ni umusaza Dufite ibintu Jean Butera niwe uhatwitse. None ahangaha ngo bamwibye, ngo none ngo bari bamuyagiye akantu, ariko ngo arabajyana muri pariki. Wowe arabajyana muri pariki? Yewe, naza nese cyangwa se nyine. Banyeke intekeye mbone gushaka ibintu byanjye. Ngo bamwe intege ye abone gushaka hasi ibintu. Aho, no. Barakwibye amagare, twari tubikora muri video, barakwibye, bakuzengereje, none barifatiwe. Ubu ihene yamuhezeho, urayimubwira uramusabira ize kumuvana ihene yamuhezeho. Nagenda ababyeyi be banyeke intekeshwe, none ndamugira imbabazi ngewe. Mico The Ben yagushyize kujya kuzana ababyeyi bawe kugira ngo byibura ihene ibe yakuvaho. Iri gupima ibiro bingahe? Iri gupima ibiro 200. Ihene gupima ibiro 200, icyo kibata? Kibata ibiro 50. Ubwo ufite ibiro 250. Ngo ntabwo bishaka kukuvaho utajye kuzana umubyeyi ngo yerekane inteke bayitware, berekane ko igiye. Ese ubundi bene ni nzima na? Ni nzima, ntabwo nari nakayi. Iyi mbata nayo ntabwo nayo mwayishe? Oya, ntabwo nari nakayineza, ariko nari ndakaniga. Iyi ngiyi yo baturaguye nayo muri makuru mwari mwayibye ariko. Aka kancitse, uyu mwana aragatoragura. Aka kagucitse. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo uyu munsi waraguje nabi. Uyu munsi ntabwo nagiye nabi. Mico The Ben, hari Abanyarwanda bari kureba iyi chaîne ya YouTube bita Bozize TV, urababwira bakore subscribe. Ndababwira bakore subscribe. Bakore subscribe. Bakore subscribe. Kugira ngo n'izindi nkuru zose zijye zibageraho, ubujura, ibyegeranyo, ibiganiro, babibonere ku gihe. Nge ni Bozize TV, turabashimiye cyane.